Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Tugiye rero gukomeza ubutumwa Nyagasani Yezu yamaye kukugezaho, cyane cyane bureba n'ibabara rye. Muvandimwe nkunda, uyu munsi ni umunsi wa gatanu mutagatifu. Turibuka urupfu rwa Yezu. Hirya no hino ku isi, muri za kiliziya zose, umusaraba wawe umanuye, turi mu kiriyo rwose. Nta misa ishobora kubaho uyu munsi kubera yuko turi mu gihe cy'ibabara ry'Umwami wacu Yezu Kristo. Yaritanze kugira ngo dukire. Uyu munsi rero ni umunsi wo kuramya umusaraba. Umusaraba waducunguye. Umusaraba waturonkeye agakiza. Umusaraba buzima bwacu. Umusaraba mbabazi zacu. Uyu munsi turamye umusaraba. Dusingize Yezu gitambo cy'abantu. Wamanuwe n'urukundo gutabara wazimiye mana yacu. Dusingize Yezu gitambo cy'abantu. Twaronkewe agakiza, kandi ku musaraba mwiza niho amahanga yose yacunguriwe. Koko i Gorogota niho twaronkeye imbabazi, niho twaronkeye umukiro. Yezu wababaye cyane, tubabarire ibicumuro byacu. Emera kugendana natwe nubwo turi abanyantege nkeya, ariko Yezu turagukunda. Tubabarire Nyagasani Yezu. Muvandimwe wanjye nkunda, tugiye gukomeza iri sengesho ry'uyu munsi twifatanya n'isi yose mu bubabare bwa Yezu, twibuka igitambo rukumbi cyanyuze Imana, ari cyo cy'umwana wayo w'ikinege. Twibuke ko ari ibyaha byacu yazize, ko ari twe twese yapfiriye kugira ngo dukire, maze twange ibyaha, duce ukubiri n'ikibi cyose. Nk'uko Yezu yabwiye wa mugore bari bafashe asambana, yaramubwiye ati, nanjye ntabwo nguciriye urubanza, genda ariko uherukira aho gucumura ukundi. Natwe rero turasabwa guherukira aho gucumura ukundi, kugira ngo Imana ikomeze ihabwe icyubahiro, inahabwe ikuzo mu ngo zacu, mu mitima yacu. Gira amahoro ya Kristo rero muvandimwe, nagenda umumararungu Marie Louise. Thank you.
turagusenga Yezu turagushima yuko wakirishije abantu umusaraba wawe mutagatifu. Ifatwa rya Yezu. Yezu akivuga ibyo hatunguka igitero cy'abantu babanjirijwe n'uwitwa Yuda, umwe muri ba cumi na babiri. Yegera Yezu kugira ngo amuhobere. Yezu aramubwira ati, Yuda, ni koko utanze umwana w'umuntu umusoma? Abari bakikije Yesu babonye ibigiye kuba baramubwira bati, mwigisha turwanishe inkota se? Nuko umwe muri bo ayikubita umugaragu w'umuherezabitambo mukuru amuca ugutwi kw'iburyo. Ariko Yesu arababwira ati, nimusigeho. Aherako amukora ku gutwi aramukiza. Hanyuma Yesu abwira abari bamuteye aribo batwari b'abaherezabitambo n'abakuru b'abarinzi b'ingoro n'abakuru b'umuryango ati, mwanteye mufite inkota n'ibibando nk'aho ndi igisambo. Nyamara buri munsi nari kumwe namwe mu ngoro, ntimwagira icyo munkoraho. Ariko ubu ni igihe cyanyu cyo kwisunga umwijima. Wigishije abantu benshi bacyariko bakwita Mana yacu, dusingize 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 Yezu gitambo cy'abantu. Mana y'ububasha ugenga amahanga, ubutagatifu n'inzira yawe iteka. Petero yihakana Yezu. Yezu bamufata ubwo baramujyana bamwinjiza mu nzu y'umuherezabitambo mukuru, naho Petero abakurikira kure. Bari bacanye umuriro mu gikari barawukikiza barota, Petero nawe akaba yari yicaranye nabo. Nuko umuja amubonye yicaye ku ikome aramwitegereza maze aravuga ati, n'uyu yari kumwe nawe. Ariko Petero ahakana avuga ati, wa mugore we, uwo muntu ntabwo muzi. Hashize akanya
undi amubonye ati nawe urumwe muri bo. Petero ati wa mugabo we ntabwo nduwo muri abo bantu. Hashize nk'isaha undi yemeza akomeje ati nukuri n'uyu yari kumwe nawe ndetse ni n'umunyagarireya. Petero ati wa mugabo we sinzi ibyo uvuga. Muri ako kanya kivuga ibyo isakira bika. Nuko nyagasani arakebuka yitegereza Petero. Maze Petero yibuka rya jambo nyagasani yari yamubwiye ati uyu munsi isake itarabika urabo wanyihakanye gatatu. Nuko Petero asohoka arirana ishavu. Nyagasani Yesu, natwe mu bikorwa byacu bya buri munsi turakwihakana. Iyo urugamba rukomeye tuvuga ko tutakuzi. Iyo bigeze aho tugomba kugaragaza ko turi abakristu, twihakana ubukristu kubera ko urugamba rwakomeye. Tubabarire nyagasani Yesu. Akiri isengesho tuguturanye umutima uciye bugufi, dusaba imbabazi z'ibicumuro byacu. Dusaba kandi imbaraga zo kutakwihakana igihe urugamba rwakomeye. Umva gusenga kwacu nyagasani Yesu, uduhe imbaraga zo kutakwihakana. Twihatire gusa nawe, naho byaba biduteye isoni gusa nawe, ariko tubyakire. Twumve nyagasani Yesu. Uri nyagasani uhoraho, uri nyir'ubutagatifu, nyir'ubutagatifu. Ngiki gisingizo cyawe mwami rugaba, ukwiyambaje iwawe ntabwo agira isoni by'umukorera. Mwamusumba byose Mana y'ububasha, ugenga amahanga ubutagatifu n'inzira ya Uwiteka. Ibitutsi n'agashinyaguro. Ubwo abantu barindaga Yesu bamujyaho baramushinyagurira bakanamukubita, bari bamupfutse mu maso, nuko bakamubaza bati ngaho fora ninde ugukubise, maze bamuhunda n'ibindi bitutsi byinshi. Bumaze gucya, inama y'abakuru b'umuryango n'abatware b'abaherezabitambo n'abigishamategeko iraterana, maze bahamagaza Yesu mu rukiko rwabo. Baravuga bati niba uri Kristo itubwire. Arabasubiza ati nimbibabwira ntimubyemera, kandi nimbabaza ntimunsubiza. Ariko guhera ubu umwana w'umuntu agiye kwicara iburyo bw'Imana nyir'ububasha. Nuko bose baravuga bati rero uri umwana w'Imana. Arabasubiza ati murabyivugiye ndiwe. Batera hejuru bati abagabo bandi n'abiki, ubwacu turamwiyumviye. Nyagasani Yesu, uvuga ukuri ariko ntidushake kukumva,
kuko kudahuye n'ibyiyumviro byacu. Tubabarire aho dutinya kuguhamya, tubabarire aho twanga kumva ukuri cyangwa se kuvugisha ukuri kubera ko kutubihiye. Tubabarire Nyagasani Yesu. Ibitangaza wakoze bakeni bo babyemeye mana yacu dusingize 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 Yesu gitambo cy'abantu. Yesu imbere ya Pilato, hanyuma ikoraniro ryose rirahaguruka bamujyana kwa Pilato. Batangira kumurega bavuga bati, twasanze uyu mugabo agandisha igihugu cyacu, akababuza gutanga umusoro wa Kayizari kandi akiyita Kristo umwami. Pilato aramubaza ati, koko uri umwami w'Abayahudi? Aramusubiza ati, urabyivugiye. Pilato abwira abatware b'abahereza bitambo na rubanda ati, nta cyaha nsanganye uyu muntu cyatuma hanwa. Bo rero bahatiriza bavuga bati, agomesha abantu, ari nako yigisha muri Yudeya yose, yatangiriye muri Galileya none ageze ino. Pilato abyumvise abaza niba uwo muntu ari umunyagalileya. Nyagasani Yesu, kenshi tujya duca imanza zibera kubera kwanga ntiteranye. Umunyakuri iyo afite intege nkeya cyangwa afite ubushobozi bukeya, duhitamo kumurenganya kuko umuburanya aba amurusha imbaraga cyangwa amurusha icyubahiro cyangwa ubushobozi. Nguko uko rero akarengane kakiri mu isi kandi kenshi. Yesu mwiza warenganye cyane, ndakwinginze muri aka kanya ngo urebe abarengana maze ubatabare. Ububabare bwawe twibuka uyu munsi nibutubere impamvu yo kurushaho kukwegera. Yesu mwiza, ngirira impuhwe n'imbabazi, ugirire agaciro k'ibikomere bya bitakatifu. Yesu wanjye, ngirira impuhwe n'imbabazi, ugirire agaciro k'ibikomere byawe bitagatifu. Yesu mukunzi wanjye mwiza, ngirira impuhwe n'imbabazi, ugirire agaciro k'ibikomere byawe bitagatifu.
Yesu wagize ibyago n'agashinyaguro kanda yeze imbere ya Herode amaze kumenya yuko atwarwa na Herode amwohereza Herode wari Yerusalemu muri iyo minsi Herode abonye Yesu arishima cyane kuko yahoraga yifuza kumubona kubera ibyo yamwumvagaho ndetse yizeraga kumubona akora igitangaza amubaza ibibazo byinshi ariko Yesu ntiyagira icyo amusubiza abatwari babahereza bitambo n'abigisha amategeko bari aho bamurega byinshi nuko Herode afatanyije n'abasirikare be aramushinyagurira cyane amuhindura urw'amenyo hanyuma amwambika umwambaro urabagirana amusubiza atyo kwa Pilato
Herode na Pilato bahera ubwo baruzura kandi imbere hose baraziranaga. Nuko Pilato akoranya abatware b'abaherezabitambo, abakuru b'umuryango na rubanda. Arababwira ati, mwanzaniye umuntu muvuga ko agandisha rubanda. Namubarije imbere yanyu sinagira icyaha musangana mu byo mumurega. Na Herode nuko, dore nguyu yamutugaruriye. Uyu muntu ntacyo yakoze gikwiye kumwicisha. Rero ndamuhana ubundi mureke agende. Ariko bo basakuriza icyarimwe bati, uwo nguwo napfe uturekurire Barabasi. Barabasi akaba yarafungiwe imidugararo yadutse mu mujyi no kuba yarisha umuntu. Nuko Pilato wifuzaga kurekura Yesu yongera kubabwira kwa kundi. Ariko barushaho gusakuza bati, mubambe ku musaraba. Pilato yongera kubabwira ubwa gatatu ati, ikibi uyu muntu yakoze ni ikihe? Ntacyo namusanganye gikwiye kumwicisha. Rero ndamuhana ubundi murekure agende. Ariko bo barushaho gusakuza bati, bamusaba ngo abambwe, maze urusaku rwabo rurushaho kwiyongera. Nuko Pilato yemeza ko icyo bashegeye gikorwa, abarekurira uwo basabaga wari warafungiwe guteza imidugararo no kwica umuntu, naho Yesu aramubagabiza. Igihe bamushoreye baza gufatirana uwitwa Simoni w'i Sireni wiviraga mu mirima ye, bamuhekesha umusaraba agenda inyuma ya Yesu awumutwaje. Yesu yari akurikiwe n'imbaga nyamwinshi y'abantu barimo abagore baborogaga bamuririra.
Bigeze aho Yesu arabakebuka maze arababwira ati bakobwa b'i Yerusalemu mwendirira ahubwo nimwirire mwe n'abana banyu. Dore hagiye kuza igihe bazavuga bati hahirwa ingumba n'inda zitabyaye n'amabera atonkeje. Icyo gihe bazinginga imisozi ngo nimuturidukireho n'utununga ngo nimudutwikire. None se niba bagiriye batya igiti kibisi icyumye bazakigenzereza bate? Bari bashoreye n'abandi babiri babagira nabi bagira ngo babicire hamwe nawe. Nuko bageze ahantu hitwa ku kigihanga barahamubamba hamwe nabo bagira nabi umwe iburyo undi bumoso. Nuko Yesu yambaza avuga ati dawe bababarire kuko batazi icyo bakora. Hanyuma bigabanya imyambaro ye bayikoreraho ubufindo. Rubanda bagumaho bamurebera, abatware bo bakamunyega bavuga bati yakijije abandi ngaho nawe niyikize niba ari Kristo intore y'Imana. Abasirikare nabo bakamukwena maze baramwegera bamuhereza divayi irura bavuga bati niba uri umwami w'Abayahudi ngaho ikize ubwawe. Hejuru ye hari handitse itangazo ngo uyu ni umwami w'Abayahudi. Umwe mu bagira nabi bari babambanywe nawe yaramutukaga avuga ati harya si wowe Kristo, ngaho ikize ubwawe natwe dukize. Ariko mugenzi we amucyaha avuga ati mbese ntutinye Imana we waciriwe rumwe nawe? Twebwe turazira ukuri, turaryozwa ibibi twakoze, naho we nta kibi yakoze. Arongera ati Yesu uranyibuka igihe uzazira kwima ingoma yawe? Yesu niko kumusubiza ati ndakubwira ukuri, uyu munsi uraba uri kumwe nanjye mu ihirwe ry'Imana. Harimo ku isaha ya gatandatu maze ku isi yose hacura umwijima, izuba rirazima bigeza ku isaha ya cyenda. Umubambiko wo mu ngoro utanyukamo kabiri, nuko Yesu arangurura ijwi ati dawe nshyize ubuzima bwanjye mu maboko yawe. Amaze kuvuga atyo araca. Turagusenga Yesu, turagushima yuko wakirishije abantu umusaraba wawe mutagatifu. Turagusenga Yesu, turagushima yuko wakirishije abantu umusaraba wawe mutagatifu. Turagusenga Yesu, turagushima yuko wakirishije abantu umusaraba wawe mutagatifu. Yesu apfira ku musaraba. Nimwibuke uko Yesu yahereye ku manywa akageza ku gicamunsi abambye ku musaraba. Inyota n'ububabare bikamurembya, akaturaga Mariyaho umubyeyi wacu, abishibe akabasabira, akiringira se,
akamwiragiza umutwe we ukare gukira imbere agapfa. Yesu wamfiriye, umusaraba wanyirishije ndawuramya. Ibyaha byanjye byari byaciye urupfu rubi, gupfa kwawe kunera kukwizera. Urampe kugukunda, nzapfe nyikwizera. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe mu nsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutungura iduhe none, tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho. Ntudutererane mu bitwoshya, ahubwo dukize icyago. Ndakuramutsa Mariya, wuje ine mubarana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyara asingizwa. Mariya mutagatifu, mubyeyi w'Imana, urajye udusabira twa banyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Nihuba w'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, nihubawe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Nyagasani utubabarire, utubabarire. Abakristo bapfuye Imana nibabarire, baruhukire mu mahoro. Amen. Mubyeyi ufite intimba, nyumvishe uko wababaye. Igihe Yesu apfuye, mubyeyi ugire iminsi yose ibyababaje Yesu. Yesu apfira ku musaraba. Ivanjili yanditswe na Yohani. Iruhande rw'umusaraba wa Yesu hari hahagaze nyina ahagaranye na wa mwigishwa Yesu yakundaga. Tuzirikane amagambo Yesu ubwe yavugiye ku musaraba. Dawe bababarire kuko batazi icyo bakora. Mfite inyota, birujijwe. Dawe, nshyize ubuzima bwanjye mu maboko yawe. Amaze kuvuga atyo araca. Ni koko, nta wagira urukundo ruruta uhara amagara ye kubera inshuti ze. Mana yanjye, ndagukunda rwose ko ntawe mpwanyije ubwiza, uhebuza byose gukundwa, kandi nkunda abandi uko nikunda ngiriye wowe. Amina. Komereza intambwe zanjye mu mayira yawe, ibirenge byanjye byekoza ndabirana. Uhoraho ninkanguka, zaga uburanga bwawe. Ninjye gutakambira unsubize Mana, ugutwi kwawe wumve ijambo ryanjye. Uhoraho ninkanguka, zaga uburanga bwawe.
kurwamo rwonge nego gutwisengesha ryanje ritavuye mu murwobeshya Yesu mwiza ndakwinginze kugira ngo igihe napfuye uzampamagare uzantegeke kuzi wawe gusingiza iteka mwe n'abatagatifu bawe Yesu mwiza uzampamagare untegeke kuzi wawe gusingiza iteka mwe n'abatagatifu bawe Yesu mwiza igihe napfuye uzampamagare untegeke kuzi wawe gusingiza iteka hamwe n'abatagatifu bawe umutware w'abasirikare abonye ibyo bibaye asingiza Imana avuga ati ko kuriya muntu yari intungane abantu bose bari bahururiye kureba ibyabaye babonye bimaze kuba bikubura bataha bikubita ku gituza abamenyi ba Yesu bose bari bahagaze ahitaruye hamwe n'abagore bari baturutse muri Galileya bamuherekeje bakomeza kubyitegereza Yesu mwiza tubabarire intege nkeya zacu zituma tuguhakana tukajya kure yawe tubabarire nyagasani Yesu maze igihe twapfuye uzatwakire mu bwami bwawe aho tuzaruhuka imiruho n'imihate hano mu isi kandi aho tutazongera kurira no kuganya ukundi twumve nyagasani Yesu Yesu nishyize mu maboko yawe wandekura nagwa Yesu nishyize mu maboko yawe undekuye nagwa Yesu nishyize mu maboko yawe kuko ndekuye nagwa ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Amina.